Zungu zanjye, dore ibisambo byarateye, ugasanga ari ubuzima. Mzee, mwaramutse? Twaramukanye kese ko twaramukanye ibibazo gusa, ibintu biba byarakomeye, musore. Ko ndi ko nase ufite amakaye, wambaye na niforome, ubu ngubu urazibarwa werekeza? Mwabana mwe, muzagenda mubibona, ubuzima byarakomeye. Dore, dore, dore maze imyaka iyi ndangije, ariko bahoraga banzereza mu ishuri ati: "Uzana inzobe wa mwana we ntusoze ishuri." None nararangije, igikara gikomeza kuba igikara. Nsubiye ku ishuri kureba ko nahinyuza biriya bintu nkomeze niyigire. Dore ibintu byarakomeye. Mzee, wakubaza akabazo kamwe se? Mbaza, musore, ubundi dore byose ni ibibazo. None se uzaba inzobe, ndi kubona n'ubwanwa bwatangiye kumenagurika, buri uri kubona ubundi ibintu bimeze gute? Niko sha, kawo kamenekanye umunwa we, ibyo bintu uri kumbwira ni ibiki? Aha mzee, kumva ufite courage utakaje muri gahunda yo kujya kwitukuza, aho ujya ku masomo yawe ndebe urebe niba waba inzobe. Ndakwitukuza ahubwo muri iyi si hari ibintu biba bibabaye umutima. Kureba umuzehe ungana nanjye nsubiye ku ishuri ni ibintu bikomeye. Niko sha, ubundi se wararangije? Oya, njye ishuri nararihagaritse. Umfasha usubire ku ishuri. None se mzee, uragiye? Uri kubona nicaye se? Ya muzehe, urugendo rwiza kandi amasomo meza. Muzehe ni so? Hari umuzehe usubira ku ishuri? Muzehe ni so, ngenda cyari umusore mwana kenza. Wewe sasa unacheza na mie, petit. Miye hakuna kunacheza na weye mzee. Na vile wa Kenya. Urugendo rwiza n'amasomo meza. Wende, wende pale chini wale watoto, we. Viye, utazanemo ibyo kunuka, nakuvugishaga, mbabarira. Iya na kaka wa ibyo bintu nibyo bikuzinduye kano kaka. Natambukaga. Muzehe gatambuka basigamana.